turakoze cyane guhitamo urushako TV icyatumye dukora iyi video ndetse n'izindi zizakurikiraho ni uko twifuza kubona umuryango nyarwanda urangwa n'ingo nziza zishoreye imizi mu rukundo rwa Kristo uri kumwe na joni na furansine mu gice cya mbere cy'inyigisho twabonye ko iyo abantu benshi bavuga urushako rwiza bakoresha amagambo asobanura urukundo nk'uko imana yarugaragaje itanga yesu bivuze ko urushako rwiza ari urushoreye imizi mu rukundo rwa Kristo n'ubwo iyo abantu benshi babisobanura bataba babitekereza gutyo twabonye rero ko bisaba kuba umugabo n'umugore barakira urukundo rw'imana muri Kristo kugira ngo bahinduke abantu babasha gutanga no kwakira urukundo nyakuri urushako rwabo uyu munsi turareba ikintu cya kabiri mu by'ibanze ngo umuntu agire urushako rwiza rushoreye imizi mu rukundo rwa kirisitu turareba ku kwemerera imana yo yashyizeho urushako akaba yo irutwigisha reka jona komeza dusobanurira ku ari ngombwa kwemerera imana akaba ariyo itwigisha iby'urushako muri matayo ibice cumi na kimwe umunwa wa makumyabiri n'umunani kugeza ku wa mirongo itatu Yesu ahamagara abarushye n'abaremerewe ngo baze bamusange arabaruhura ku murongo wa makumyabiri n'icyenda asobanura neza inzira binyuramo ngo aba bantu baje ngo abaruhure babashe kubona ubwo buruhukiro biravuga ngo mwemere kuba abagaragu bagaragubanye munyigireho kuko ndi ndumugwa neza kandi ntoroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu kubona uburuhukiro dukeneye bisaba kwemera kwigira kuri kirisito ikibabaje ni uko abantu benshi bakira urukundo rw'imana muri Kristo nyamara byagera ku rushako rwabo ugasanga uko babaho bigenwa mbere na mbere n'umuco w'aho bakomoka cyangwa aho iterambere rigeze ibyo bisa no kugura igikoresho gishyashya cya elekitoronike aho gusoma ka gatabo kazana na cyo kagaragaza uko gikora ugahitamo kujya kubaza umuturanyi wawe utunze igitandukanye nacyo iyo ushaka kumenya neza uko ikintu gikora waza uwagikoze natwe imana niyo yashyizeho urushako kandi muri bibiliya imana yaduhaye inyigisho zitandukanye zidufasha gusobanukirwa uko urushako rwiza ko rundi undi rushoreye imizi mu rukundo rwa christophe rukwiye kumera umugabo n'umugore bifuza kubaka urwo rushoreye imizi mu rukundo rwa christophe mbere yuko bareba icyo umuco bakomokamo uvuga cyangwa icy'iterambere rivuga babanza kureba n'icyo ibiri ivuga dumva byumvikanye noneho dusobanurire muri make ni ibiki byibanze bibiri yigisha kurushaka ni koko bibiliya yigisha byinshi ku mubano w'abashakanye gusa iby'ibanze tubisanga mu magambo imana yavuze nk'umwanzuro nyuma yo gushyingira umugabo n'umugore wa mbere mu itangiriro ibice bibiri n'umurongo wa makumyabiri na kane cyo gituma umuntu se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe muri uyu murongo tubonamo ibintu bitatu by'ibanze birayigisha yigisha rushako icya mbere gusiga se na nyina ibi ntibishatse kuvuga ko umugabo n'umugore bashyingiranywe bibagirwa imiryango yabo kubera ko ijambo ry'imana tuzi ko ritavuguruzanya risaba buri muntu kwita ku mu muryango we ndetse utabikora ngo aba yihakanye kwizera kurusha n'utizera ahubwo ibi bishatse kuvuga ko aba bombi bahinduka umuryango wihariye ukwiye kubaho nk'urugo ukwarwo maze uwari umwana mu rugo agahinduka umugabo cyangwa umugore mu rwe kandi akaba arufitemo inshingano ibi kandi bivuze ko urugo rw'aba babiri ari rwo bakira imbere ubusabane n'umubano wabo bombi akaba ari byo bifata umwanya wa mbere cya kabiri kubana karamata umugabo n'umugore bashyingiranywe bakwiye kubana ubudatandukanya tugeze mu gihe abantu benshi kubana babigize nk'umukino biritwigisha ko kubana nk'umugabo n'umugore ari igihango nta kuka si amasezerano y'igihe gito aho umuntu abivamo uko abishatse ibi kandi ntibihindurwa n'amarangamutima ufitiye mugenzi wawe cya gatatu kuba umubiri umwe umugabo n'umugore bashyigiranywe bahinduka umuntu umwe bumwe bwabo burenze kuba inshuti magara bahinduka umubiri umwe bakwiteka guhuza inama n'ibitekerezo kandi bagahirimbanira kuba hamwe mu mibanire yabo umwe akagerera mugenzi we nk'uko agirira umubiri we urakoze cyane reka kandi tugushimire nawe dukurikire warakoze cyane ku bana natwe muri ibi bice bibiri twarebaga iby'ibanze ngo umuntu agire urushako rwiza rushoreye imizi mu rukundo rwa kirisito twabonye ko ari bibiri kwakira urukundo rw'imana muri kirisito no kumwemerera akaba ariwe utwigisha iby'urushako uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo ushobora kutwandikira kuri email yacu contact urushako doti orwe ushobora no kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga facebook twitter na instagram shakisha ijambo urushako ushobora kandi kubona ibi bisubizo mu nyandiko kuri blog yacu ariyo urushako doti wakoze cyane naho ubutaha